kirisita cumi na kabiri z'ukwezi kwa mbere muri kiliziya muri kanada by'umwihariko duhimbaza mutatifa marigarite burujwa ariko uyu mutatifa ukazibumvikana n'uwa kiliziya yose kuko yashyizwe mu batatifa na papa paul kagame na kabiri kagame na kabiri kagame na gatatu na rimwe z'ukwezi kwa cumi uyu mugore rero yari intwari cyane ubukiye mu bufaransa mu kizimyamwira cya cumi na karindwi ibihumbi magana atandatu na makumyabiri nkurikirage rero urumva abantu benshi cyane cyane urubyiruko y'umukiriya muri canada bagiye gushaka ubuzima ariko harimo n'abakobwa harimo n'abagabo ariko cyane cyane naho na kirizikumve igomba guherekeza abo bantu bagiye mu rugo butumwa buremereye mu gihugu cy'amahanga nka kure ni ukuwaruhazwagamo n'abihayimana abasasiruduti abakiriya bafureri ariko muri rusange icyo gihe ababikira bagomba kuba mu bigo gusa basenga banakora ariko imbere mu kigo badasohoka kuko niko byari bimeze nyine ubu hari ibintu tubona nk'aho bisanzwe bari mu miryango y'abahiyimana bari hanze ukabona nawe wenda ababikira batembera cyangwa ukabona wenda n'umubikira umwe wenda yibereye mu nzira agenda wenyine nabyo bijya yubaho tukabona ari ibintu bisanzwe kandi birumvikana kuko ni nk'igihe cyacu kimeze ariko mu bihe byashize kwiha imana. k'umugore byasobanuraga kuba mu kigo afungiranye badasohoka basiga gusa yewe zifatika n'ibirahuri by'abakararisa ba karomerita abadigiti nindi miryango nyine yitwa ko ari iya muntoki cyangwa se nyine ya za karomeri uko byari bimeze uyu mukarita ufite imbaza muri margarite burijwa we yageze mu imari yari nyine muri kanada yitaga vimari abona ko ari inkobwa cyane cyane kugira uburiri bw'abakobwa ashinga rero ishuri ry'abakobwa gusa yabigiramo kugira ngo barusheho kumenya n'ubuzima bwabo n'ubukubaho kwabo noneho ahita abona ko ari nko gushinga umuryango w'ababikira nabo bigisha batari babandi baba mu bigo basenga gusa cyangwa bakora imirimo y'imbere ahubwo nabo bigisha igihe rero yarabitotirijwe cyane ubuzima bwibaragaza ko yatotejwe ndetse agasa nk'ubumwe shyirwa ku ruhande mu gihe kimwe ariho hagakomeza urugamba kumva ko imana imuhambagarira gushinga umuryango w'abihaye imana nyine wo muri ubwo buryo iyo rero turebye abadamu b'icyo gihe tukabahoza n'igihe bari barimo wavuga uti bamaraniye ubwigenge bw'umutegarugori mbere y'igihe bibirwa basaguza kino gihe ngo ngo feminisme ntibikine hazi ababimanuye mbere na mbere ni bagore bo muri kiliziya bumvaga ko hari ahantu bagomba kugera bagasingiza imana bagasenga imana batagenda babidana n'amategeko y'abagabo ntabwo bafite ukuntu twabo bariho bakagaragaza nyine ko bigenze ko bisanzuye hagati yabo bagashyiraho amategeko bagenda baka ari kintu cyari kirimo cyo kuvuga ngo hari ukuntu tugomba natwe gukora ibintu byacu tutagombye kugendera wenda ku byo twategetswe na hejuru cyangwa se n'abagabo twaba wigengera iyo bwagiye buzamo bumurikira cyane cyane n'ivangira ni yo kiza cyo bumurikiriza iyo hakumvikirwa n'ivangira bakumva ko imana kuva na kera kose yagiye ikoresha abategarugori si guhabwa isangano rya kera kuvuga ngo ushaka kwahera no kuri eva iyo hataza kubaho abagore hari n'umuntu uri kuvuka nabikubona ko hari n'abandi bagiye baba nk'ibihangange ba yawe ba salle abitwa ba debora abo bagore bose bagiye bagaragaza ko hari ukuntu bashobora kubona ndetse rwagakomeye cyane kubona wenda bagabo babaye ibigwari kubona ukuntu abagore nubwo bahise bagaragaza izo mbaraga zabo bafite uyu mutaka ufite akazi rero duhimbaza n'urugero abo ngabo bavuga bati ntabwo bihagije gusenga gusa aho tugomba gufatika nyakujijubura bagenzi bacu nk'aho tukamukirwa n’ivanjiri kugira ngo iyo vanjiri nyine igere kuri buri bose bisaba rero gutega amatwi n'uwo mutagatifu nicyo dusanga mu isomo ryambaye ryo muri munsi wari ari icya baheburari batubwira ngo uyu munsi winangire umutima wawe uyu munsi winangire umutima wawe ahubwo uwufungure uyu munsi winangire umutima wawe kuko ntibigarukire ahongaho unibaze ku kindi muri iyi si ni uko ngaho umutima nyine uyu mwanditse uragenda kuri za buri ati abanangiye umutima bahabwe ko badashobora kwinjira mu isezerano ry'imana bazinjira mu buruhukiro bw'imana rero nufungure umutima wawe ntunangire umutima ugomba no guheza ikibazo ubundi ku kindi muri iyi si iherezo ryangiye ni iriya iherezo ry'ubuzima ni ubuhe ese ubuzima ndimo buranganisha he ikibazo cyiza cyane umuntu agomba kwibaza niba ndi muri si kugira ngo njyewe nishimishe birangire aho ngaho ubu nta n'ubwo n'ubu impamvu navutse ariko niba n'umva ndi muri iyi si kugira ngo nzinjire mu ikuzo ry'ijoro uyu mutaka akazi marigarita burujwaza burujwaza n'urugero rufatika vuga ngo umurimo wagiye muri iyi si n'ubuye ni ugufasha abandi nkabategura kugira ngo bamenye ubwigenge bwabo ngo numva no kuzinjira mu ngoma y'ishuri ntange ubwanjye ninjiye muri iyo ngoma y'ishuri rero ni ikintu iyi mwanditsa atubwira ati kirisitu wabundi nyine wadupfiriye ko ari ukugira ngo arangize uwo murimo yatangiye muri iyi si ariko banakwereke ko nawe uhamagara yonyine guhura nayo muri iyo ngoma y'ishuri biruzuzwa rero ndavuga umurimo wa kirisitu biruzuzwa n'iy'ivangiri ibembe bishobora kutubata ni ubuhumyi utuma utabona iyo ugana ubona ukikura mu bandi ukishyira ku ruhande ugakora ku buryo wese wumva ko ubuzima bwawe wenda nta cyerekezo bufite noneho muri iyi vangiri y'amare ku mutwe wa mirongo ukuwihariko mirongo na mirongo irindwi na gatanu baratubwira uriya mubembe mubembe bembe wabwiye yize ubishatse wangiza icyerekezo cyane ntabwo wari ugu n'ingihe nyine si ugupfa nihebye si ugupfira ku ruhande si ugupfa numva ko ndakwiriye ku n'abandi ubishatse wangiza kugira ngo nusubire mu bandi ariko kibe n'ikimenyetso cy'uko nawe nyine ukiza ni byo ikimenyetso igitangazo ni ikimenyetso cy'ububasha bw'imana iyo dusaba ikimenyetso cy'ihongerwaho utari ku romana nyamara niyamara unyhejeje byabayeho n'ikimenyetso cy'uko burya bwose ububasha bwawe n'imbaraga zawe zize zigaragaza igihe cyose yeee heza urengwa haramwegera nyamurambura ikiganza ni ko nyagasani Yezu kirisiti mu bibazo ufite kandi mu burwayi bwawe mu bubuga bwawe mu bubembe bwawe n'ubwa bya byaha bihoraho bisubiye dusubiramo ndavuga bwawe ubumuga wenda butuma andi bagushyira ku ruhande ndavuga bwawe ukeneye wenda butinde butuma wumva ko nta kintu ushobora kugeraho wumve ko yezu ariko kurambura ikiganza kano kanya yezu ngo murambureho ikiganza nk'iyezo kumurambuyeho ikiganza barahubwira ati genda ujye kwereka abahereza bitambo utange ituro ryagenwe ariko ntugire ububwira ibikubayeho tukirabare ikimenyetso cy'uko wahumana uwe turabona ikimenyetso cy'uko ubahumane ibibimi byakuvugiwe urumva rero yezu atanze ikimenyetso no kubahereza bitambo ko hari ufite ububasha bwo gutanga ubuzima aho abantu batekereza ko umuntu byarangiye batekereza ko umuntu byarangiye umukristo ukazi arutse kumubwira twarimu duseka nyine ibintu ngebeho tubwira bati wowe yari ubwo yari amaze imyaka cumi n'irindwi arwaye kanseri bari baramutangarije abaganga ko ashigaje kubaho mu by'ukuri mu gihe gusa cy'ingoki z'imyaka ibiri amezi makumyabiri n'ane noneho biza rero kuza kugutungurana baravuga ati ibyo muvuga ntabwo ari mw'imana noneho barikanga ubundi aragenda yiberaho asenga cyakora yubahiriza agahinda yimirire n'ibiki byose bisabwa nari kiberaho ngo urebe yambwiraga maze imyaka cumi n'irindwi ati iki gikomeye cyane ni ukwemera n'ukwemera uko nemera kw'imana ifite ububasha aho gusubiza ubuzima nabo batekereza ko byarangiye ibyago benshi bagira ni uko mbwirwaruhame batashakaje iminsi n'iyo kubaho nawe wehita yumva nyine uko birangiye akabyemera mu mutwe we akabyemera no mu mubiri akarekura kubaho bikaba byamuviramo nyine kuba yagendanira bwo ryeze rero iyo ngo gihenda ujye kwereka abandi ko gihere cyabahereza bitamu nibo bazatangariza imbaga y'abantu bose ahantu ko hari ushobora gukiza ububembe bw'umubiri hari ushobora gukiza ububende bw'umutima ndetse yabwiye uyu mubembe ugenda ugiye kwereka abahereza bitamu birumvikana niba ukize ntushobora guceceka nubwo yari yabujijwe kujya ku biti guhita bitangaza tuzagaruka ku mpamvu yezu yagiye abuze abantu benshi gutangaza impamvu bakijije ntabwo byamubujije ko wahita abitangaza kandi birumvikana akuze umutima agasesekara ku munwa inkongi ze ntabwo ari iyo kubikwa ni iyo kwamamazwa ngego mu buryo bwa kicukiro ibitangaza by'imana ni ku ijambo ry'imana ritubwira duhe dushehekangaga ibanga ry'umwana ariko ibitangaza by'imana yacu tujye tubibwira abandi ibikorwa bya mugeni kihatangira kubyamaza hose ko nta abantu batangazwa n'uburyo uwundi wari umubembe yakize abantu bashobora gutangazwa n'uko ibi byakuvujweho hari abantu bavuga amagambo y'imivumo hari abantu batera urumwa abandi bibiheba hatu n'ukundi ibi byakuvuzweho noneho bidashobora kuzuzwa kubera ko bashyize ukwizera kwa nyamwinshi iyo mutaka ifite akazi ka magarite bujwa dusabire natwe kumenya icyerekezo cy'ubuzima bwacu